Latin Dirigence. Latin Dirigence. Oh, where are we talking? This is Radio Michigan. Tubwire match yo ku munsi wejo ni match watubwira hiki ni match yabagendekeye nk'abakinnyi. Murakoze cyane. Mbere na mbere mbashiye kwishimira yuko tugarutse amahoro, tukaba tugeze mu gihugu cyacu amahoro. Cya kabiri tukanishimira yuko tugarukanye insinzi inaduhesha intambwe ikomeye yo kuba tuzajya twagira amahirwe yo kujya muri Cameroon mu kwa mbere, igihe twaba dukuyemo Ethiopia mu mukino wo kwishyura. Rero ni ibintu twishimiye, turanezerewe. Urabona ko ni ibintu twari tunyotewe kwitwara neza hanze, ariko na mbere y'uno mukino twari twitwaye neza mu gihugu cya Congo. Urumva ko rero ni ibintu ni intego nziza twari twihaye yuko tugomba kuyitsindira mu rugo kandi twanayigezeho. Wowe ku giti cyawe muri Congo byampaye imbaraga kuba naratsindiye mu mukino w'Ikinshasa, kandi n'ubundi nagiyeyo mfite intego yo kubatsinda nk'uko nsanzwe mbatsinda. Ntabwo ari ubwa mbere nari nsinze Congo Kinshasa, kandi nta n'ubwayi n'ubwa mbere nari nsinze Ethiopia. Nibuka yuko hano i Kigali hirwije kwitsinda na bitatu kuri kimwe, naho hari harimo igitego cyanjye. Rero urumva ayo makipe yombuka ari abiri yose ndayazi. Rero kuba ugiye kuba ahantu uzi ni ibintu bigufasha cyane, ni nabyo byamfashije kwitwara neza muri iyo mikino yombuka ari ibiri. Sugira ntago nawuvugaho byinshi cyane, bitewe n'uko iyo ukina n'ikipe iri mu rugo urabanza ukareba uburyo ikina. Ntago wahita uhubuka ngo ugisange iwawe cyangwa ngo uyatake. Twabanje gukinira inyuma cyane iminota 15 kugira tubanze turebe matematiko ya Ethiopia uko imeze. Nyuma rero tuza kubona ko ari ikipe ikinika, wakwataka nayo ikakwataka. Mu gice cya kabiri tugaruka rero twiyemeje yuko tutongera kwataka duyitegereza, ahubwo natwe twatake tuyisangayo. Niko rero kubona ari amahirwe, ndumva ari ikosa ryabere ku ruhande rw'ibumoso. Batera santire Thierry arawugarura nk'umwataka nyine b'igihugu. Ugomba kuba ureba izamu, uzi naho izamu riri. Nari nageze mu izamu ariko ndongera nsubira inyuma nsanga umupira nawe urimo uri serisimba hagati aho ngaho, niko gutsinda igitego kimeze nka kuriya. Bagenze gute kuva mugiye muri Congo guca muri Ethiopia kudakina Addis Ababa muri rusange, byagenze gute? Ya murakoze, ngira ngo urugendo rwatangiye wenda rutameze neza cyane, kuko urumva ntabwo twize dukora imyitozo hano i Kigali kubera ko abakinnyi bari mu
irushanwa ry'agaciro hanyuma bukeye bwaho duhita dufata urugendo gusa bako tuba dufite umukino na Congo turawukina kandi umukino wadufashije kubona byinshi nubwo twawutsinze ariko na byinshi twaboneyemo amakosa se cyangwa uburyo twakwitwara mu bice bimwe na bimwe by'umukino ngira ngo rero ni umukino twishimiye cyane usibye kuba twarawutsinze ariko twarawishimiye ubwawo hanyuma twakomeje muri Ethiopie turakomeza Mekera twakiniye match ya birumvikana ko twagomba kuhagera kandi ko twarahageze twahagereye igihe tugeza tubukora imyitozo y'iminsi ibiri ngira ngo nayo yaradufashije twagerageje kurikipira abakinnyi mu buryo bwo kugira ngo baruhuke ndetse bana tunakore na gahunda zacu nka ekipi hanyuma ngira ngo cya gisigaye ni match kandi match nayo yari ikomeye cyane twahoraga na adversaire ukomeye ariko twishimiye ibyavuyemo ngira ngo nta kindi umuntu yavuga uretse kuvuga ko urugendo rwatugenda nanone iyo bigeze muri phase nk'iriya aho ugomba gutsinda kugira ngo ubone qualification runaka birumvikana ko bari match itoroshe nanone hazamo ko mugomba gukina imikino ibiri ubwabyo nabyo birabikomeza kuko iyo ekipe yari mu rugo imbere y'abafana bayo benshi kandi ekipe nayo iri mu bihe byiza niko navuga ngira ngo rero ntago ari umukino wari woroshye twiteguye ku ruhande rwacu ndetse n'amakuru macye twari dufite kuri ekipe yabo hanyuma twinjira mu mukino nkuko mwawukurikiranye ndakeka mwarawukurikiranye ntabwo byari byoroshye ariko twagumije kuguma muri game plan yacu hanyuma bizana no kudufasha tudefanda neza hanyuma tuza no kubona n'ubyo tutsinda igitego ngira ngo twibukane insinzi muri ubwo buryo kenshi nubwo wenda hari igihe umuntu avuga ibintu abantu ntibabyumve nibumve impamvu yabyo kubera ko aba yatsinzwe ariko nagiye mbivuga ko dufite ekipe nziza ariko nanone mu mupira habamo factor chance ngira ngo ibyo twagiye dutsindwa kuri match twagiye dukina hano i Kigali yaba kuri Cote d'Ivoire yaba Guinea yaba Centrafrique ngira ngo byabaga ari ku maherere tukabyicuza ariko ngira ngo navuga ko igihe wenda cyacu natwe cyageze kugira ngo dutsinde kandi dufite ekipe nziza nk'uko nagiye mbivuga gushyira hamwe wakumvira abatoza ndetse no kumva icyo dushaka ndetse no objective nshasha dufite ngira ngo nibyo byadufasha gutsinda abari by'agaciro akaba ndanabibashimira cyane kuko natwe twari tumaze igihe kirekire murabizi nk'abanyarwanda ibi bintu tutabibona kuza kutwakira n'ibiki kubona abanyarwanda bishimye ariko nibyo n'ubundi duharanira hanyuma captain ngira ngo yewe wenda icyo kibazo ntabwo nagisobanura nagerageje kubivugaho cyane hari ababishinzwe numva aribo bazabisobanura ariko icyo navuga mu magambo make ni uko ibyo bintu n'ubundi biracyakorwa 100% match zikurikira ngomba kuzikina n'ubundi nta kintu byigeze biguhungabanya wenda bitewe na gahunda wari ufite no nta kintu byamuhungabanyije kuko njya mbivuga buriya haruna yakina atakina twebwe icyo tureba ni uko ni resulta twabonye nk'igihugu nandi hamwe na bagenzi banjye byashobotse narabibafashije kandi urabizi ko bura muri football umufutbol ni umukino uri collective nubwo ntaba ntari mu kibuga ariko mbameze nk'urimo nubwo nifuza gukina ariko buri ibintu byose bibaho kubera impamvu. Nifuza cyane captain.